Hitman aho wenda ndagwa uyu munsi ganijuru kuri gatatu kabiri se rumugo mitima ubwo rwatugiye agomba kujya hagati yabo igitekerezo cy'agapfaya gakwaye Olivier arambye ati ibintu bya liste biba bisa nk'ibyoroshye match zo gusohoka ufata babiri babiri kuri buri poste usibye imbere ku 9 no ku 10 ushyiraho umuramplace umwe ubwo bakaba batatu ndetse no muri defense kane na gatanu nabo gateganya ramplace umwe ubundi hagati ukongera umubare kugira ngo uzagire choice nyinshi za system wakinishe ibyo bintu byumva ute kazo nabyo kazo ngo arabye nsawo nabyo nibizi nyine nibyo kazo ngo abadefenseri aho kugira ngo masaravamo rero masaravamo muri axe kubera ibyo turi kuvuga kuri icyo gitekerezo cyagafwaye ari umuntu umwe ngo rudasimbwa prince bakina nka shema rege mwe kimwe ya jesport ngo ariruka umutoza aramemera biganira Nabo batsinze bibiri. Nabo mikino ingahe heruka. Match abiri zeruka atsindiye. Bibari namuvugira kugezo. Ni numwana munda cyane. Match eshatu afite ibitego. Bibari namuvugira kurusha Esenu umaze seze bigiri asunika rya yitsinda ibitego. Simba ngenemera Simba gye. Oya ubwo nucabana. Ntwa musiga Simba. Nabo ambira ngo urahitishamo ngo Esenu na Prince. Simba bemeze nk'igisimba. Simba surwa gorwa. Turabizi kuri match eski ari yarabaye. Cyumutwiye kugira gutyo ukabona. Ubuza abo babiri. Kandi nanone atariruka. Kandi kuri match ya iyi match bari gukina. Simba. Simba rabefanda Simba surwego rwari ariko Simba ariko arusha Prince cyane arusha Prince cyane ubyongere nibyo ntabwo wavuga ngo urage ngo hagati ya Simba ngo na Prince ngo urajyana nde surwo nuruca abana yitima ntabwo akwiri gujinjinga rero iyo Rayon Sport ubwo dufite kujya mu kiganiro birumvikana nka Radio na TV 10 bafite ikiganiro n'itangaza makuru turaba duhari ejo tuzagaruka muri press conference ikigano kiraza kuyobora uyu munsi nubwo ari butangaze abanyuma yego uyu munsi bavugana gahunda z'urugendo zose z'urugendo rwose president Rayon Sport ni nawe uyobora iyo gahunda byari bikwiye ariko n'ubundi kugenda n'ubundi ngo iriyangira cyakinguye kubifuza kugenda rwose ariko batumiye abanyamakuru ariko ndumva ashobora kuza no kuba hari abafana benshi cyane kuko bari bamukeneye mbonera kwitangira ubu butumwa tuzogeza imatch gatanu kuri gatanu abaza kwamamaza nari ngo kumva wogeza imiryango irakinguye ubu ndimo ndegeranya amazina y'udusiri n'utundi oya nzaba mfite amazina mashya ntumbwire uko abafite amazina ni rwatubyaye mu minota mikeya niba umutoza yari dekara yatigenza kina kane gatanu kane umwe twayipanga gute badefanseri bo biroroshye ganijoro serumogo mitima emabure na rwatubyaye bane bo hagati ni bande umwata kubwo no chance bare ni bisanzwe bane ni bande bane ukinesha ba kaseri babiri kane agatanu kane umwe ni ngenda himana niba ngo bane bagomba kuba biruka cyane bagomba kuba basabwa kudefanda bagomba kuba no guparticipate kibi cyenda mu gihe bawufite bihuta cyane nta mwanya wo kurangara ugera ntiyabura none se ukinye uravuga ngo bane batanu umwe gatanu kane umwe kuri ya system yawe batanu gatanu twababonye bimwe niba ngo batatu ngo a ni batanu baringaniye nubwo baba tubeshye ngo urabona ngo ni batatu umbagere ngo upangire ukuntu nayipanga batanu wo wabavuze rwose ni ukuvuga ngo ni rwatubyaye mitima ndetse na imabure serumogo ari na ganijuru hagati ngendahimana Eric na majariwa imbere yabo Eritsiye Nzinga Ruvumbo inyuma ya Charles Bar na Ogera iyo niyo napanga gye uyu muntu bita Eric uzinjye w'ikintu nakora Eric ntibishoboka ukinisha system y'abakaseri babiri simuvuga ko tujye kuri umutoza hafi hafi mu bintu bidashobora muri kibuga yitwa Manu uko byagenda kose ntashobora kubura muri kira kibuga Manu na Ruvumbo mu Barabu simbikubwiye hariya bara ahubwo uramutse rero ushyizemo Manu hari uri irinda ahubwo reka nkubwire iki amajya bashobora kuba wowe na Ruvumbo bashobora kujya hanze kubera iki aya nzinga ufite Ogera ninde wagaburira se izamu amva ufite ni gatanu munyumve neza ni gatanu kane umwe bivuge numve ko ibintu uri gutekereza ngo kazo unaho na ari buryo kuko abakaseri ni babiri yego badakorwa ngo itegeko abakaseri badakorwa ngo kudefenda iyo ni akazungu kazungu umwana bukina nawe kazungu we panga ikipe yawe nta kazungu ni yawe wowe yipange gahunda yawe siyo gushaka ibitego wowe panga ikipe kazungu wigira ikibazo panga ikipe yawe dadira ikipe yawe umenye ngo muri nyajya gaparika bisi neza rwose akayishyira muri parikingi ariko igitego cyanze nanone none igitego rwose agira kuzamuka
kazo yuko hari umutekinisi watubwiye ko Rayon Sport tubigite gose resagwe drop ubusa kubusa bishobotse kazungu panga ikipe yawe imbabarira ikipe yagiye hari umutekinisi w'abanyamaseri batanu barese kazungu agapanga ikipe maji hari wanagenda himana yego ngenda himana umunani maji hari wa gatandatu ogero ruhande rumwe impunyenye mfite nizimwe niza mugada musimwize kumaraga ariruka akanagaruka ariruka akanagaruka 11 ndapfa gushyira mu gadamu kuko arusha uko Yusuf Yusuf yes. Ntacyo ari mugufasha ku defender ntacyo gufasha mu kwataka no mukini gusura ngo rakina ukabura n'icyo kina ariko mu gadamu kuko ari cyo umutoza yamuzaniye anamwemera niyo nshira 11 arasabwa iki kwihutisha umupira ushyira Charles Barba shaka igitego cyangwa n'igihe umuzamu wa Rayon Sport afashe umupira akaba biswa agomba guheza aniteguye kwirukanga ni nako awujugunyira ogera yego ogera n'agakora ibyihute n'ibintu bibiri ashobora kwiruka agenda agatsinda igitego cyangwa se agacharles bar charles bar ari imbere nk'imfubyi wenyine yego reka niko bakunda kuvuga ngo n'iyo kipe yakina na playmaker yamara umwaka itaragera ku izamu umwaka se yamara ugira kina match imwe ibintu kazungu ari kuvuga kuri kurija na bagi ro ya 0-0 izire kure se kipe yakina mu rungu na playmaker singo erika muri gihe ntabwo ngo kugira playmaker muri rasha ko gukora iki ne muri rasha playmaker wo gukora iki ikipe ya Rayon Sport none se kazi cyo ni giye bishoboka cyo nkwibari kazu ibi bintu byongere ni wakinisha abaza vanga birashoboka cyane ko ikipe wasi nkwibarisa reka nanyi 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 kapangi yanjye nje ndi kumwe na kazungu ijana ku ijana birashoboka cyane ko ikipe ya Rayon Sport ishobora kugikina iminota 5 itarabona umupira ikeneye abantu ba pressinga byo ku rwego rwo hejuru akandi kandi ba pressinga byo ku rwego rwo hejuru unibuke ngo Rayon Sport ntizi ikipe bagiye gukina cyo mwana mukize si champion mu Rwanda ngo ugiye gukina na Marines gukina ira kipe Rayon ntizi nta mukinyi numu hasi niyo mpamvu bigusaba ku defend uko byamera kose kugira ngo uzire kazu sino ku defend yawe su ku defend bisanzwe ibi bya playmaker kazu su ku defend bisanzwe iki kintu abantu bacumve kazu mu rugo imbere y'abafana kazu iki kintu cyumvikanisha neza ariko hari gusaba gusforce kazu iki kintu cyumvikanisha neza kine cyane wawe singombwa ko uza kugira umuntu uraza kujya marina kugapira wowe making sure ko umupira uzamuryawe ririnze umupira ufashe kwanza eh ugumana ushaka kubyeza umusaruro witeguye ko abantu babiri karindwi na 11 bafite ubushobozi bwo kuba bakora sametre yihuta cyane contre-attaque z'ikipe yo ikipe yo iri bukwatake cyane ariko contre-attaque uri bukore reka twemwe na begana iyo ari mbi cyane iyo kipe ngenda tuvuga ingero kazungu yagiye avuga oya wapanze yawe se ah ndavuga ingero nkoresha amakipe kazungu yagiye avuga yagiye defend Inter yarakinaga yagombaga kubifite mu kibuga umuntu bita Wesley Schneider iyi ngi yageze kuri finale byagenze bitse oya buretse iyihe iyi yari kuri finale iyi iyi enteri yasimbuye ingira mediana yabo hari harimo ndenande hari harimo Marcelo Brozovic Brozovic yaje mu nyuma yaje asimbura haje mu ndenande hari harimo nde muri Mkhitaryan Nicolò Barella Mkhitaryan niwe mumeneri Mkhitaryan si umumeneri Brozovic yaje asimbura Mkhitaryan Mkhitaryan si umumeneri se si umwanyi umumeneri bari bafite gahunda yo kwirukanga bose Mkhitaryan ariko ni umumeneri akina nk'umumeneri aho wajya hose nuca kujya kwa Tottenham iyi kipe nishobora gukina ino system udafite umumeneri wamara umwaka mu ntago bijya bibaho haba ari playmaker uko byagenda kose uko byagenda kose reka tugaruke mu kanya gato tureba nandi makuru na EPR ifite match ku cyumweru na Gasogi.